ngira ngo ku munsi w'ejo ku itariki ya karindwi iz'ukwezi kwa karindwi 2021 nibwo mwabonye Irene asohoye itangazo avuga ko yatandukanye n'abakobwa yaramanajingaga Dorcas ndetse na Vestine. Ibaza ibintu bimbabaje cyane nuko Irene ubwe yatinyutse akabwira ababyeyi ba Dorcas ndetse na Vestine ko ngo atari Yesu waje gucungura abantu. Mbega ibintu bikomeye cyane. Hari ugutera ubwoba ababyeyi be. Ibaruwa na amabaruwa agera mu mpapuro enye arizo ngiye kuza kubasomera. Mwumve, harimo ubuhemu, harimo ubusambo, harimo gucuruza abana. Ewe we, uziko Irene akuri agiye gukurikiranwa, no kuvuga ngo mama waba bana najya muri libo. Irene agiye gukurikiranwa byanga byakunda ashobora no gufungwa cyangwa se akishyura amafaranga menshi cyane. Ndagira ngo ubanze untege amatwi kuri uyu wa kane. Mama wa Dorcas ndetse na Vestine bagize gutya babashyira ukuri kose hanze ku mugaragaro. Reka mbanze mbasomere. Namwe murumva ubuhemu, murumva gucuruza, murumva ibintu byinshi bigiye bitandukanye Irene burya bari baramurambiwe. Awe we, mbabarira untege amatwi wumve. Yagize ati mama wabo yitwa Uzamukunda Elizabeth niwe wanditse iritangazo abwira abanyarwanda bose batirwo ndahabi mu mumenye nuko nguko ameze ni igisambo. Umva ati mu izina ryanjye bwite iry'umuryango wa Vestine na Dorcas ndetse n'iry'umugabo wanjye ati Sergeant Nizeyimana Mazimpaka, njyewe Uzamukunda Elizabeth nanditse inyandiko kugira ngo nkureho urujijo ati ku mpamvu nyamukuru kandi zikomeye zatumye murinda habi Irene Entertainment ashyira mu dukubo ati M Irene Entertainment mu magambo y'impine ihagarariwe na murinda habi Irene avuga ko ahagaritse imikoranire ye yariri hagati ye na Vestine na Dorcas. Ati byatangiye Vestine na Dorcas bafungura YouTube channel yabo bwite izwi ku mazina ya Vestine na Dorcas babifashijwemo n'uwitwa Ndayisaba Prince uba imusanze biyemeza kujya basubiramo indirimbo z'abandi bahanzi. YouTube channel imaze gukomera igeze n'igihe cyo guhabwa amafaranga nibwo abana bashutswe n'uwitwa Mawombe abazana i Kigali ababwira ko agiye kwamamaza YouTube channel yabo aribwo yahise bahuza na Irene Murindahabi. Nibwo yabashukashukaga abasaba umubare w'ibanga ariwo password ngazaje abashyiriraho ibiganiro n'indirimbo kuri iyo YouTube channel. Abana nabo binginga mukuru wabo witwa Aline ngo aboherereze umubare banga cyane ko ariwe wari ubuzimaze arawubaha. Ni nabwo Irene Murindahabi yahise abaka n'izindi password urumva abana bakoresha ku zindi mbuga nkoranyambaga yinjiramo arabihindagura atabwiye abana cyangwa se ngo abitumenyeshe nk'ababyeyi babo. Kuva icyo gihe atangira kubiyitirira asaba amafaranga abakunzi ndetse agasaba amafaranga abantu ngo kugira ngo afashe Vestine na Dorcas. Ibimenyetso ni byinshi ariko twatanga urugero ku mukunzi wabo utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yamuhaye amafaranga 165,000 y'u Rwanda ngo ayahe abana akayirira n'abandi tutavuze. Irene Murindahabi yafashije abana gukora indirimbo ya mbere yitwa Nahawe Ijambo abakorera n'izindi
harimo iyitwa papa ari nako yakomeje gusabisha abana ngo bamufashe nawe afasha abana kandi ngo ubashaka agomba kumunyuraho. Hanyuma tubibonye biratubabaza, tumusaba ko yahagarika ibikorwa byose biri hagati y'abana nawe. Nibwo yaje musanze azanye amasezerano ngo tumusinyire. Papa w'abana arabyanga, Irene arataha, ariko asiga duteye ubwoba ngo arasa ibintu byose yakoranye nabo mu ijambo ryadushenguye umutima. Ati ntiyakora ikintu adafitemo inyungu, ngo ntabwo ari Yesu wapfiriye abantu ku musaraba. Abana baje Kigali mu biruhuko, yahuye nabo abakorera indirimbo yabo ya gatatu yitwa Adonai, ariko yanga kuyisohora ngo tubanze dusinye amasezerano turabyanga, cyane ko twari tumaze kumenya ko arimo kuducururiza abana. Ni nabwo mukuru wabo witwa Aline yifuje kureba aho YouTube channel igeze, maze asanga umubare w'ibanga warahindutse. Tumenya n'amakuru ko amafaranga yose YouTube channel yishyuye Irene yayanyujije kuri konti ya banki ye bwite. Nibwo namuhamagaye duhurira mu Kiyovu ari kumwe n'umwunganizi we, tumusaba kurekura YouTube channel y'abana. Amafaranga yinjiye yashaka akayitwarira, kandi mumenyesha ko natabikora nzamurega mu bugenzacyaha. Arabyemera ariko ntiyabikora, ahubwo akomeza gushyiraho abana amagambo mabi ngo twebwe turi abaturage, ngo niba twishinga azasiba indirimbo zabo, ikindi ngo abazimye burundu. Kubera ayo makimbirane yose, twatunguwe no kubona indirimbo ya gatatu yabo yitwa Adonai yarayisohoye, ayishyira kuri YouTube channel ye bwite nk'aho ari umutungo we, ndetse arongera ashuka abana abajyana mu itangazamakuru, ari nako abambika imipira yamamaza kampani ye atatubwiye kandi twaramubujije. Kuwa gatandatu z'ukwezi kwa karindwi, umwunganizi wacu mu mategeko yandikiye Irene integuza ya nyuma yo kuba yarekuye YouTube channel y'abana kugaragaza amafaranga yose yakiriye yitwaje Vestine na Dorcas, ndetse no gusobanura uburyo indirimbo Adonai yayihinduye umutungo we nta burenganzira hawe, atabikora mu gihe kitarenze iminsi itatu agashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Akimara kubona iyo baruwa, yihutiye kongera gushaka abana ngo bitandukanye natwe, kandi abandikira SMS abashuka ngo bifate voice note bamushima, ngo bavuge ko yabarihiye amashuri ngo kugira ngo RIB itamufata. Abana barabikora ariko bahita babitumenyesha. Mumbabarire, ati navuze byinshi ariko mbikoze kugira ngo Abanyarwanda bose ndetse n'abakunzi ba Vestine na Dorcas bamenye ukuri. Tunatabaza inzego z'ubutabera ngo ziturenganure ku byaha byo kunyereza umutungo, ubuhemu n'iyicarubozo Irene Murinda habi yakoreye abana banjye ndetse n'umuryango muri rusange. Murakoze. Uzamukunda Elizabeth. Arangije arasinya. Ngayo nguko, sinzi ikindi kintu narenzaho. Sinzi ikindi kintu narenzaho rwose. Ngayo nguko Irene Murinda habi n'ibyo byaha ashinjwa n'umubyeyi wa Dorcas ndetse na Vestine. Ndabashimiye cyane. Niba utarakanze subscribe, ukande subscribe, like, share na comment, kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye ugenda uzibona umunsi ku munsi. Ciao ciao. Ngo comment nyine nizanyu nimwe muri buze kwandika muri comment ngo bimeze gutya. Murabeho.